خير الأنبياء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين نبينا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ishimwe n'ikuzo ni ibya Allah subhanahu wa ta'ala, niwe dusaba inkunga, amahoro n'imigisha nibisakare ku mwiza mu ntumwa zose n'abahanuzi, umwiza mu babanje n'abazaheruka, umukunzi wacu, umugabo wacu, umucunguzi wacu Muhammad, nayo mahoro nasakare ku bantu be n'abasanyanyendo be beza baharaniye idini n'ababakurikirana azakomeza kubakurikira mu kujya neza kujya ku munsi w'imperuka. Shuti bavandimwe b'ikiganiro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu isomo ryacu rishize twaganiriye kw'igeno rigaragaza ko ikibi n'ikiza byose bigenwa n'Uwiteka subhanahu wa ta'ala. Niyo nkingi ya gatandatu mu nkingi zigize ukwemera. Igeno twariganiriyeho mu buryo burambuye, tuganira inzego zikwema igeno, cyane cyane tureba inzego enye. Urwa mbere, kwemera ko Imana yihariye ubumenyi kuri buri kintu icyo ari cyo cyose, ibyabayeho nibiba nibizaba. Hanyuma urwego rwa kabiri, kwemera ko Allah subhanahu wa ta'ala yanditse buri byose byabayeho nibiba nibizaba. Kandi muri urwego rwo kwemera kw'Imana yanditse buri kintu, niho hazamo nanone ibindi bice nka bingahe bigaragaza ukuntu Imana yanditse ibyo bintu. Harimo uburyo Imana yabyanditse mbere yo kuremwa kw'isi n'ijuru, uko Imana yabyanditse muri gahunda y'ubuzima bwa muntu muri rusange, igeno ry'Imana, Imana igenera umuntu akijya mu nda ya nyina. Hanyuma n'igeno ry'Imana, Imana igenera umuntu buri mwaka mu ijoro rya Lailatul Qadr. N'igeno ry'Imana, Imana igenera umuntu buri munsi. Ibyo byose bikuye mu rwego rwo kuba Nyagasani subhanahu wa ta'ala yaranditse buri byose na buri cyose. Nanone tureba urwego rwo kwemera ko Nyagasani subhanahu wa ta'ala afite ububasha busesuye ku biremwa bye, kandi afite n'ubushake icyo ashatse aragikora. Ntabwo abazwa ibyo akora, ahubwo abantu nibo babazwa ibyo bakora imbere y'Uwiteka. Hanyuma urwego rwa nyuma muri izo nzego twabonye ko ari ukwemera ko Imana ariyo muremyi wa byose, muhanzi wa byose, nkuko imirongo myinshi ya Qur'ani twabonye yabishimangiraga. Twari twanakomojeho tugaragaza ko mu by'ukuri abantu kwemera igeno bidakuraho abantu gukora ibyo bagomba gukora kugira ngo nibarangiza baniringira Imana, bityo icyo Imana yabageneye gishobore kubageraho cyangwa se bashobore kukibona. Hari imvugo nyinshi cyane mu by'ukuri zigaragaza ko abantu bagombye gushira impungenge yuko icyaguhusha n'ubundi ubwo ntabwo cyagombaga kukugeraho, kandi n'icyakugezeho nukuba ko niko Imana yabyanditse. Hadithi dukesha Ubada bin Samit, Imana imwishimire, yaravuze abwira umwana we igihe yaragiye kwitaba Imana, aramubwira ati: ya bunay, mwana wanjye, innaka lan tajida ta'ma haqiqata al-iman hatta ta'lama anna ma asabaka lam yakun liyukhti'ak. Ati mwana wanjye, mu by'ukuri rwose ntabwo uzumva uburyohe bwo kwemera bwa Imani keretse ubanje kumenya ko ibizaba byakubayeho n'ubundi bitagombaga kuguhusha, niko byagombaga kugenda, kuko ariko Imana yabikugeneye, ari nako Imana yabikwandikiye. Nuko ko uburyohe bwa Imani bushingiye ku kubanza kumenya ko icyakubayeho kiba cyiza, cyane cyane kiba kibi, kitagushimishije, cyaba ari uburwayi, cyaba ari impanuka, cyaba ari icyo ari cyo cyose, ni ukuvuga ko ugomba kubanza ukemera ko ari uko kimeze, ntabwo kigomba kuguhusha.
uburyohe bwa imana naho bubonekera, kumva ko icyakubayeho cyose n'ubundi kitagombaga kuguhusha. wama akhta'aka lam yakun liyusibak, kandi nuko ikizaguhusha n'ubundi ntabwo byari byanditswe ko kizakubaho, nuko imana yacyanditse. Niba imana yagukijije ikintu runaka icyo ari cyo cyose kidashimishije, nuko ko byemere, nuko bimeze, ni igeno ry'Imana. Nibyo ni mu bituma umuntu humva uburyohe bw'ukuri ko kwemera. Uyu mugabo musangirangendo Bada Bonswami itarimo kubwira umwana we, ni nk'umurajya amubwira kugira ngo yumve ko icyamaho cyose ari igeno ry'Uwiteka, cyangwa se icyamuhusha ari igeno ry'Uwiteka. Ntabwo ari ibintu yavugaga arimo gushakisha kugira ngo wenda uwo murage we uba ari umurage w'imbaraga, ahubwo yunzemo abwira umwana we ati fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, kuko nge numvise intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam igira iti inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalama, mu by'ukuri ubwa mbere cyangwa se Imana irema bwa mbere mu byo yaremyemo ikaramu. Ikirema bwa mbere ikaramu, Allah subhanahu wa ta'ala arayibwira ati uktub, andika. Ikaramu ibwira Nyagasani iti ya Rabbi, Nyagasani wama aktub, nge ndandika iki? Imana iti uktub maqadira kulla shay hatta taquma as-saa, andika igeno rya buri kintu kugeza ku munsi w'imperuka. Ubwo ikaramu ihera ubwo yandika buri cyose kuzageza ku munsi w'imperuka. Ubwo uyu mubyeyi, uyu musangirangendo yashaka gushimangirira umwana we ko ibiba ku muntu cyangwa se ibyamuhushije niko Imana yabyanditse mu igeno ryayo kuri buri kintu icyo ari cyo cyose, nkuko bishimangirwa n'intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanyuma uyu mubyeyi amaze kubwira umwana we iyi mvugo y'intumwa y'Imana igaragaza ko Imana yabwiye ikaramu kwandika buri kintu, yungama amubwira ati ya bunayi, mwana wanjye, inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, numvise intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam igira iti man mata ala ghairi hadha falaysa minni, uzapfa adapfuye ku murongo w'imyizerere nk'iyi, agapfa abona ko icyamubayeho n'ubundi cyamubayeho bitagombaga, cyangwa se cyamuhushije n'ubuhanga bwe cyangwa se n'ubugenge bwe, ni ukuvuga ko udafite imyizerere nk'iyi atari kumwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyi myizerere rero niyo myizerere y'Umuyisilamu, ntabwo ari kwigeno gusa, ahubwo ni no ku nkingi zose twabonye zigize ukwemera k'Umuyisilamu. Izi nkingi rero uko ari 6 muri rusange, ushyizeho n'ingi y'igeno twize nyuma, biha imbaraga umuntu w'umwemeramana, cyane cyane iyo azisobanukiwe neza, zikamubamo, akazitekerezaho kandi akagerageza kuzishyira mu buzima bwe bwa buri munsi. Ariko noneho by'umwihariko ku kibazo kirebana n'igeno, ukwemera igeno bifite ingaruka nziza ku muntu, kuri we bwite by'umwihariko. Muri izo ngaruka nziza cyangwa se ibyiza yumva kubera ko kumva ko yemera ko icyiza agikesha Imana, nikitamushimishe byose ari igeno ry'Imana, muri ibyo ngibyo icyambere abonamo nuko agira ituze ku kintu icyo ari cyo cyose cyamubaho, dushingiye kuri iyi mvugo twumvishe hejuru aho Bada Bonswami. Kubera kwemera kw'igeno, ikibi n'ikiza byose bigenwa n'Imana, umuntu byamaze kwinjiramo neza, nta kintu kimubaho icyo ari cyo cyose ngo kimuhungabanye, uko cyaba kimeze kose nuko cyaba kingana kose, acyakira aricyo kandi n'umutima ukeye akabishyira mu maboko y'Imana subhanahu wa ta'ala. Abatuje rero iteka icyo ari cyo cyose gishobora kumubaho, hashingiwe kuri iriya mvugo twamaze kuvuga. Nta nubwo ari imvugo gusa y'intumwa y'Imana, ahubwo no mu yindi hadithi yaturutse kwa Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam irimo kumubwira, aramubwira iti wa'lam, uzamenye, sobanukirwa, menya, anna al-umma, kabone niyo abantu umma, law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay lam yanfa'uk illa bi shay'in qad katabahu Allah lak. Niyo abantu baterana kugira ngo bagire icyo bakumarira, bagire icyo bagufasha, icyo ari cyo cyose, menya ko ntacyo bagufasha
keretse kucyo Imana izaba yarakwandikiye. Niba Imana itarakikwandikiye nta kintu bagufasha, ntacyo bakuzamuraho, nta kintu bakunganira keretse Imana niba yarakikwandikiye. Wa inijtamahu, nanone kabone nubwo abantu baterana, ala an yadhuruka bishay, kugira ngo bagire icyo bagutwara kibi, lam yadhuruka, ntacyo bagutwara, illa bishay'in qad katabahu Allahu alayk, keretse ikintu Imana yamaze kwandika kikabigeno ko ariko bizakugendekera, ariko bizakubaho. Ikaramu zanditse ibyo zarazamuwe na wino zarumye rwose. Nuko ko nigeno ry'Imana, Imana yagennye ko umuntu ikizamaho ku isi, cyaba mu bibi cyaba mu byiza, ibyo ngibyo byose ari ibintu byagenwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Nuko gore imvugo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kabiri twumvishe irumvikanisha ko ikintu icyo ari cyo cyose kiba cyiza, icy'umumaro, ntabwo umuntu uwo mumaro yawubona kubera ko ngo abantu babitekereje cyangwa se byagenze reka da. Ubwo nuko Imana iba yarabyanditse, kandi nubwo bagambira kuvuga ngo bakuzamure bakugeze mu bicu, niba Imana itarabikwandikiye nta na kimwe bazakugezaho. Nanone kabone nubwo bagambira kuvuga ngo reka uyu muntu yandagazwe agirirwe nabi, icyo ari cyo cyose nta na kimwe umuntu yagutwara cyangwa se nta na kimwe bagutwara, nuko Imana yabyanditse. Iryo ni igeno. Iyi mvugo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikuramo abantu ubwoba, ikuramo n'abantu kumva ko baba bacakara babandi. Abantu n'abacakara b'Imana, nta muntu w'umucakara wundi, kuko ukuzamuka cyangwa se ukubona ntabwo umuntu abona kubera undi, umuntu abona kubera Imana. Hanyuma nanone ibibazo, ingorane, ibibazo byose n'ibikomeye byose, nta muntu wagutera ubwoba ngo ndakugenzanya, keretse niba ari ko Imana yakwandikiye. Iyi mvugo rero intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yubaka imitima y'abantu, cyane cyane ibagarura ku kwemera ko ikibi icyiza byose bagomba kumva ko ari igeno ry'Uwiteka subhanahu wa ta'ala. Ikindi umuntu abona kubera kwemera igeno, nuko mu by'ukuri mu buzima bwe nta kwikuza bibamo, nta n'agahinda gakabije kamuranga, cyane cyane ko ukwikuza bitewe n'inema Imana iba yaraguhaye, inema izarizo zose, zibinema z'umutungo, zibinema z'icyubahiro, zibinema z'urubyaro, zibinema z'ubwenge. Ibyo byose rwose ku muntu ufite ukwemera igeno, ikibi n'ikiza ko bigenwa n'Uwiteka, ntabwo ashobora kwikuza kubera inema n'ingabire Imana yabe yaramuhaye. Nta nubwo yewe agira agahinda ku kimubayeho, kubera ko abazi neza ko icyamubayeho nuko Imana yacyanditse, ataranabaho mu buzima bwe. N'isi n'ijuru bitarabaho, nta kibazo rero. Ibyo rero bikamuha ituze, bikamuha ukutibona. Nk'ibyo ngibyo nabyo turabikesha imvugo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aho ivuga iti ajaban lilmu'min, nibitangaza ibintu by'umwemera, inna amrahu kullahu lahu khair, ibintu by'umwemera byose usanga ari ibyiza, ni byiza rwose. Yaba ari mu byiza biba ari byiza, yaba ari mu bikomeye mu makuba nabyo ni byiza. Intumwa y'Imana iti walaysa li ahadin illa lilmu'min, nta numwe wagira ikigwi nk'icyo ngicyo cyo kumva ko igihe ari cyo cyose ari mu byiza uretse umwemera. Bigaragarira in asabatuhu sara shakara fakana khairan lahu, iyahuye nigishimishije nikiza ashimira Allah subhanahu wa ta'ala, nibyo bikaba ari byiza kuri we. Wa in asabatuhu dharra sabar fakana khairan lahu, kandi yahura n'ikintu kibi cyangwa se n'amakuba akihangana, nibyo nabyo bikaba ari byiza kuri we. Ibi byose ni ibintu umusaruro umuntu abona kubera ko mu mutima we huzuye kwemera nta gushidikanya, kukuba icyamubaho icyo ari cyo cyose kiba cyiza, kibi kitamushimishije, ko ibyo byose ari igeno ry'Uwiteka. Ukwemera nanone igeno nkuko twari twabikomojeho, ntabwo bibuza umuntu gukora ibyo agomba gukora hanyuma akiringira Imana. Ni ngombwa ko abantu bakora ibyo bagomba gukora hamwe no kwiringira Imana, ariko nanone abantu bakamenya ko
ibyo umuntu aba yakoze ntabwo ari impamvu z'uko byatanga ibisubizo by'umuntu aba yifuza iteka. Urugero, twari twaravuze ko nta muntu wavuga ngo ndifuza abana atarashatse, ariko mu by'ukuri gushaka ntabwo bisobanura kubona abana. Yewe niyo wabona abana, hari igihe wenda ushobora kubona abana igitsina kimwe, ikindi ntukibone. Hariho n'igihe utabona n'igitsina icyo ari cyo cyose. Yewe ibyo byose ni gahunda y'Uwiteka, ariko kuvuga ngo ndashaka urubyaro ni uko ko inzira ya mbere icyo agomba gukora ni ugushaka. Hanyuma ibyo ngibyo kuba yabikoze nanone ntibimwumvishe ko bana agomba kubibona nk'uko bitekereza, ahubwo byose bisigara nanone mu igeno ry'Imana, akiringira Imana ikizamuha nyuma y'uko yakoze icyo yagombaga gukora. Nanone akavuga ati niko Imana yabingeneye. Imana muri Qur'an ravuga iti yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah subhanahu wa ta'ala aho washatse abana b'abakobwa agaha n'uwashatse abana b'abahungu, cyangwa se akabavangira. Abashatse nanone Allah subhanahu wa ta'ala akabavangira, akabaha igitsina hungu n'igitsina kobwa. Hanyuma hariho n'abandi rwose agira ingumba Allah subhanahu wa ta'ala, kuko we ni umuhanga Allah subhanahu wa ta'ala, kandi niwe wagennye ibyo byose. Nukuvuga ko ibibaho rero byose ni igeno ry'Uwiteka subhanahu wa ta'ala. Nta kintu na kimwe ugomba gukora cyangwa se icyakubaho icyo ari cyo cyose uretse ko ari igeno rya Allah subhanahu wa ta'ala. Nkuko uyu nguyu ashobora gushaka yiringiye kubona urubyaro, akiringira n'Imana, hanyuma Imana ikizamuha, byaba ari igitsina kimwe, byaba ari ibitsina bibiri, byaba ari ukumuvangira, byaba ari ukumugira ingumba, iryo akaba ari igeno ry'Imana, kuko ariko iba yarabigennye. Ni ku ruhande rw'umuntu ushaka abana, icyo agomba kubanza gukora ni ugushaka, agashaka neza, agahitamo neza, kugira ngo mu by'ukuri Imana izamufashe abone n'urubyaro rwiza. Hanyuma nanone hakaza ku muntu uvuga ati mfite uburwayi ndashaka gukira. Icyo ugomba gukora niba ushaka gukira ufite uburwayi nuko wivuza. Ariko nanone kujya kwivuza ntibisobanura ko ukira bigene ni iminsi ingahe wakiramo, cyangwa se urakira mu buryo ki. Nta nubwo biranashoboka yewe gushobora no kwivuza ugapfa, ariko ntabwo bivuga ngo kuva ndwaye ngomba kwicara kubera ko Imana yageneye kurwara ndware nitaba Imana. Intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaravuze iti tadawu fa inna Allah lam yad'a da'an illa wada'a lahu dawa. Iti mwivuze kuko Allah subhanahu wa ta'ala ntabwo yashyizeho uburwayi uretse ko yawushyiriyeho n'umuti ubuvura. Nuko ko umuntu iyo arwaye icyo agomba gukora ni ukwivuza, akiringira Imana. Uwabateganya gukira kandi Imana irabimuha kubera ko aba yakoze ibyo agomba gukora kandi ategekwa n'Imana. Ariko nanone iyo Imana itamuhaye ibyo, harimo nko gutinda gukira, cyangwa se uburwayi kugenda bugaruka kenshi, cyangwa se ndetse bikanabaho ko ashobora kwitaba Imana, niko Imana iba yarayagennye. Ariko kurwara ntabwo bisobanura kuvuga ngo iri ni igeno ry'Imana reka nicare mu buriri hanyuma ikizaba kizabe, bizaba ari uko Imana yabigennye. Ntabwo ariko imyizerere y'idini ya Kiislamu biteganya. Yewe bitandukanye ni inkingi ya gatandatu twabonye kwemera igeno. Nibi ngibi nanone bigaragara mu mvugo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aho yavuze iti ma anzala Allahu da'an illa anzala lahu shifa. Ntabwo Imana yigeze rwose imanura cyangwa izana ikintu cy'uburwayi ubwo ari bwo bwose uretse ko nikibuvura nacyo Imana subhanahu wa ta'ala yakizanye. Buri burwayi bufite umuti wabwo. Icyo abantu rero bagomba gukora igihe barwaye ni ukwivuza. Hakaza ku kibazo kirebana n'amafunguro. Nta muntu ushobora kwihandagaza ngo avuge ngo Imana n'ubundi niyo yandemye. Imana yavuze ko amafunguro yacu ari mu ijuru, ngo bavuga wafisama irizqu kuma tu'adun, ngo kubera ko amafunguro yacu agenerwa mu ijuru kandi ikaba ari igeno ryo mu ijuru, no kubera ko intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yavuze iti inna Allah inna ruhal quds nafatha fi raw'i anna an-nafsa lan tamuta hatta tastakmila rizqaha.
ko Jibril alayhi salam yabwiye intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aramubwira ati roho ya mwene Adamu ntizajya imuvamo keretse abanje kuzuza neza amafunguro ye. Ni ukuvuga ko amafunguro y'umuntu agomba kuyabona akayarya y'Imana iba yaramugeneye. Ariko kuba rero amafunguro Imana yarayagennye nuko uzabaho kose Imana yarabigennye, ntuzatekereze ngo ayo mafunguro yawe uzayabona kubera ko uryamye mu buriri, uzayabona kubera ko wicaye yewe ahantu rwose urimo no gukora ubundi buryo bw'amasengesho yandi dutegekwa, cyangwa se rimwe na rimwe wicaye no mu bintu bidafite umumaro, wicaye ku muhanda, wicaye mu isoko, cyangwa se urimo urazunguruka mu mayira. Ntabwo ngo kubera ko amafunguro Imana yakugeneye ko amafunguro uzayabona muri ubwo buryo. Hari impamvu ugomba gukora, ni uguhaguruka ukajya gushaka ugakora. Icyo wakora cyose gipfa kuba ari ikintu kizuruwe, cyemeye mu mategeko, kitarimo ubujura, kitarimo uburiganya, kitarimo ibizira, kitarimo, ugakora kubera ko intumwa z'Imana zose zarakoraga. Kuvuga rero ngo nge ndicaye niringiye Imana, nzarya nzanywa, n'ibyo nkeneye byose nzabibona kubera ko ariko Imana yabigennye, ntabwo ariko imisingire remezo yo kwemera Imana no kwemera igeno ibiteganya nta nubwo ariko inyigisho z'Uwisilamu zibivuga. Ahubwo ugomba guhaguruka ugakora nkuko twabivuze kugira ngo ubone amafunguro. Biranashoboka ko wajya gushakisha amafunguro ntubone amafunguro y'igipimo ushaka wowe cyangwa se mu mwanya ushaka, hari nubwo ahubwo wagenda ukayabura, ariko icy'ingenzi wasohotse kugira ngo amafunguro aboneke. Imana yanditse ko uyu munsi ushobora kuyabura, ariko ejo ukabona wenda ubwikube kabiri bwayo wagombaga kubona ejo n'uyu munsi. Ni ukuvuga rero ko abantu kwiyicarira bakavuga ngo amafunguro Imana yarayagennye, ngo icyo ari cyo cyose Imana yarakigennye, iki kintu nanone ni ugutandukira mu mategeko y'Uwisilamu, ntaho kiri. Abantu ni ugukora bivuye inyuma, abantu bose bakihaza bagakora kugira ngo bihaze, bihesha agaciro n'icyubahiro, batange ntibasabe, baganwe kenshi kugira ngo bafashe abantu, kandi ibyo ntabwo wabibona utari umuntu w'umukozi mwiza. Ntabwo rero kwicara byonyine bihagije kugira ngo ubone amafunguro. Kandi nanone twigeze kuvuga mbere tuvuga tuti no gukora nabyo ubwabyo nyuma y'uko yiringira Imana ntabwo bigaragaza ko ibyo utekereza wabigeraho nk'uko ubishaka. Ni ukuvuga ko icyo Imana yashatse n'icyo Imana yakugeneye uzakigeraho nyuma y'uko ukora icyo ugomba gukora. Niba ari amafunguro gukora, niba ari ukwivuza no gukira, nuko wivuza nyine urwaye, niba hari ikibazo cy'abana nuko ugomba gushaka, hanyuma nyuma y'ibyo ngibyo wakoze Imana ikaguha ibyo yakugeneye. Urashaka kuba uri umuntu ufite intsinzi mu buzima bwawe, mu kazi ukora kariko kose, ushobora kuba uri umunyeshuri. Urugero, niba ushaka intsinzi, ni ukuvuga ko intsinzi igomba gukorerwa, ifite ikiguzi, kandi ikiguzi kingana n'imbaraga umuntu aba yarakoresheje mu bintu. Niba ushaka gutsinda kuri 80%, kuri 90%, nawe ugomba gukoresha imbaraga za 90%, 80%. Ariko nushaka kugira ngo ibyo wiga ubihe umwanya uko wabitsinda kubera ijoro rimwe uzarara rwose, ukarara ijoro rimwe cyangwa se amajoro abiri mu bintu byakozwe mu mezi 3, mu mezi 4, ukumva ko wabiha agaciro k'ijoro rimwe n'amajoro abiri, ndatekereza ko umusaruro uzabona uzabungana nawe n'imbaraga uzaba watanze. Ugomba gutanga imbaraga zishoboka, tanga imbaraga zishoboka, hanyuma Nyagasani azaguhereza nziza kandi azaguhe ibyo utekereza kuba wageraho nyuma yo gukora nawe icyo ugomba gukora mu gutanga imbaraga zawe. Icyo ari cyo cyose rero mu bintu byo kwisi rwose nta muntu wavuga ngo nge niringiye Imana birarangiye. Ntabwo wavuga ngo ndajya mu nzu ndyame ntafunze ngo kubera ko Imana iri kumwe nanjye. Nibyo kuko Imana iri kumwe nawe, ariko banza ufunge umuryango, hanyuma Imana n'ubundi iri kumwe nawe, n'ibindi byose nuko nguko. Ibi byose rero byari bikubiye mu gisobanuro kirebana n'abantu gusobanura igeno ry'Uwiteka subhanahu wa ta'ala, ko abantu bagomba kumenya ko icyo ari cyo cyose kibabaho babitewe n'Uwiteka, ni inkingi yaje yuzuza izindi nkingi zose zikubiyemo ukwemera.
ukwemera kenshi cyane tuvuga mu nyigisho zitandukanye, twavuga ko ukwemera ari umusingi remezo w'idini y'Ubuislamu. Ese havuzwe ukwemera koko, ukwemera tugusangahe? Cyangwa se ukwemera kuboneka kubera izihe mpamvu? Ese n'ukwemera kwaboneka kubera ko umuntu yavuze? Ese n'ukwemera kwaboneka kubera ko hari ibikorwa runaka byakozwe? Ese n'ukwemera kwaboneka ngo kubera ko umuntu afite ubumenyi bungana iki? Igisubizo cy'ibi ngibi rero, ukwemera tuvuga kw'imyizerere ya Kiislamu ntabwo gushingiye ku kuvuga gusa, kubera ko hariho n'abashobora kuvuga ngo twemeye Imana, twemeye n'intumwa kandi atarabemera. Qur'an iti wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minun. No mu bantu hari abavuga ngo twemeye Allah, twemera n'umunsi w'imperuka kandi mu by'ukuri atarabemera. No kuvuga ko kuvuga byonyine ntabwo bihagije, yewe n'ibikorwa runaka, kabone nubwo byari ibikorwa biganisha mu masengesho, ntabwo bihagije kugira ngo umuntu avuge ngo reka tumuhe ikigwi cyo kuba ari umwemera. Kuko indyarya, abo twita abanafiki, nabo barasari. Imana muri Qur'an aravuze iti indyarya zibeshya Imana, zikora amasengesho mu buryo zishaka, kandi Imana mu by'ukuri iba yaratahuye ubutiriganya bwazo. Niyo zihagaze mu iswala, mu masengesho, zihagarara zumva zimeze zinebwe, zifite ubunebwe. Ikibazo kizihimbaje nta kindi ni ukwiyerekana gusa no gukorera ijisho. Ntabwo zishobora kwibuka Nyagasani mu masengesho na gato. Nuba rero bimwe mu bikorwa nanone nabyo ntabwo bishobora kuba igipimo cyo kuba umuntu yavuga ngo uriya muntu afite ukwemera. N'ubumenyi ye, hari abari bafite ubumenyi bazi ukuri kw'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ariko mu by'ukuri ntabwo bigeze bemera intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kandi ubumenyi babufite. N'ubu bantu bazi intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bazi n'ukuri kw'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni benshi, ariko no muri abo ngabo hari abadashobora kuvuga ngo reka twemere intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hamwe nuko bayizi, hamwe nuko bayisoma mu bitabo. Nuvuga rero ko kuba ufite ubumenyi ntibihagije kuvuga ngo ufite imani, no kuba hari ibikorwa runaka ukora ntabwo bihagije kuba abantu bavuga ngo ufite ukwemera cyangwa imani, cyangwa se n'imvugo zimwe na zimwe. Imani ya nyakuri rero ivugwa hano ni ya yindi Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Mu by'ukuri abemera Imana banyakuri ni babandi bemeye Allah subhanahu wa ta'ala, bakemera n'intumwa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kandi ntibagire gushidikanya. Kudashidikanya ku kwemera Allah no kudashidikanya ku kwemera intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abo nibo bemera Imana banyakuri. Nanone mu yindi aya Allah kagira ati innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Mu by'ukuri abemera Imana banyakuri ni babandi yo havuzwe Allah imitima yabo ihungabana ikagira ubwoba. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Kandi basomerwa imirongo ya Allah subhanahu wa ta'ala ikabongerera imani, kandi kwa Nyagasani wabo akaba ari we biringira. Nukuvuga ko abari bo bemera Imana banyakuri. Innamal mu'minun alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Abemera Imana banyakuri ni babandi yo havuzwe Allah imitima yabihungabana, basomerwa imirongo ya Allah subhanahu wa ta'ala ikabongerera kwemera, kandi Nyagasani akaba ari we biringira, Nyagasani wabo akaba ari we biringira. Kubw'ibyo rero abamenyi mu idini y'Uislamu bemeza ko umuntu uvuga ku rurimi rwe gusa ngo afite ukwemera, hanyuma mu mutima we ahakana, uwo rwose ntabwo ashobora kumwemera. Nanone bakemera ko ubumenyi bwo mu mutima, umuntu kuba afite kwemera mu mutima we, adashobora gusobanura cyangwa se kuvugisha ururimi rwe icyo yemera mu mutima we, nanone ukwemera kwe ntabwo kuba kuzuye. Nanone abamenyi bemeranya ko umuntu yemeye mu mutima we, n'ururimi rwe rukavuga, ariko nanone ibikorwa bye akirinda cyangwa se akagendera kure gukora ibikorwa bigaragaza ukwemera kwe,
uyu nguyu nawe aba ari umuntu ugomera Imana, ugomera n'intumwa, ugomba no kuzabona iby'Imana yateguriye abantu bagomeye Imana, nkuko Imana bivuze mu gitabo cyayo, n'intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikabivuga muri sunna zitandukanye. Nuvuga ko kuvuga gusa ngo mu mutima wanjye no ku rurimi rwanjye, hanyuma ntugire ibikorwa ukora bigaragaza imani yawe, ibyo ngibyo mu by'ukuri nanone ntabwo bikugira umwemera nyakuri, ko uba uri umuntu w'umugomeramana. Icyo gihe nawe igeno ry'Imana cyangwa se icyo Imana yateguriye abantu bagomeye amategeko yayo, igihe n'igihe kizakugeraho. Iyi imani rero twakomeje kuvuga amasomo yacu yahise, ifite isifa yo kuba ari ishobora kwiyongera ikanagabanyuka. Hari igihe umuntu ashobora kwicara kumva imani ye yatumbagiye, imani ye yazamutse. Hariho n'igihe umuntu yumva akumva umutima we umeze nkaho washwanyaguritse, umutima we nta mbaraga, mu mubiri we nta gatege. Ibyo byose nanone na imani nuko bimeze. Imani irazamuka, imani ikanagabanyuka. Imani ikiyongera nuko umuntu ari ku murongo wo kubaha Imana subhanahu wa ta'ala, hanyuma imani ikagabanywa no kuba umuntu agomera Imana, akora ibyaha n'amakosa. Twamaze kubona mu mirongo ya Qur'ani yatangiye ko mu by'ukuri iyo abantu basomewe aya za Nyagasani subhanahu wa ta'ala zibongerera ukwemera. Ahangaha aho Imana ivuga iti innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imanan. Basomerwa aya za Nyagasani subhanahu wa ta'ala zikabongerera ukwemera, kubera ko bazishize mu bikorwa bubaha Imana subhanahu wa ta'ala, kandi barangiza bakiringira Nyagasani wabo. Allah nanone muri Qur'ani agaragaza ko imani ziyongera, ahavuga ati wa yazdada alladhina amanu imana, kandi n'abandi bemeye imani zabo zikiyongera. Nanone Imana iti huwa alladhi anzala sakinata fi qulubi almu'minin liyazdadu imana ma'a imanihim. Allah subhanahu wa ta'ala ni wamanuye ituze mu mitima y'abemera kugira ngo biyongere imani hejuru hamwe na imani zabo, nuko imani zabo ziyongere. Ibi byose birakwereka ko imani yiyongera. No muvugo z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hari imvugo intumwa yavuze yuzi sesengu ukazireba usanga zigaragaza ko imani yiyongera ikanagabanyuka. Muri izo ngizo naho intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagize iti al-imanu bid'u wa sab'una shu'ba. Imani ni ibice 70 n'imisago. Alaha, icyo hejuru ku nsonga, qawlu la ilaha illa Allah, nukuvuga ngo la ilaha illa Allah. Iryo ni ijambo rikomeye cyane, ijambo rya tawhid, ijambo ry'ukuri, ijambo ryatumye Imana irema ibiriho byose, ikohereza intumwa, ikamanura ibitabo. Nacyo iri jambo nta kindi risobanura uretse kuvuga ngo nta yindi Imana ikwiye gusengwa by'ukuri uretse Imana imwe rukumbi, uretse Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adnaha imatatul adha 'ani at-tariq. N'igipimo cyo hasi, icyo hasi, urwego rwo hasi muri imani no gukuraho ikintu mu nzira. Wal haya, no kugira isoni, shu'ba min al-iman, ni igice mu bice bya imani. Nukuvuga ko urumva Imana ahangaha muri imvugo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam irimo inzego, irimo ibice kugera kuri 70 n'imisago. Nuko ko uko umuntu imani izamuka nuko nguko n'ubundi biri hejuru, nuko imanuka nanone ikamanuka agashobora gukora ibyo hasi, nuko nguko biba bimeze. Intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nanone kongera ikavuga iti akmalul mu'minina imanan, umwemeramana ufite imani yuzuye nuri ufite umuco mwiza. Nukuvuga ko hari imani ziba ziri hejuru, hari ni imani zo hagati, hari na imani zo hasi, ziba ziri ku gipimo cyo hasi, nkuko imvugo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibishimangira. Nanone abantu iyo babonye nk'ikintu kibi, nkuko tubikesha imvugo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imani zabo zigaragarira mu buryo baharanira gukuraho cya kintu kibi. Intumwa yaravuze iti man ra'a minkum munkara falyughayyiruhu bi yadihi. Uzabona ikintu kibi muri mwe ajya gikuzaho kuboko kwe. Fa in lam yastati', natabishobora kubera ko imani ye ntabwo igeze aho ngaho ku rwego rwo gukuzaho ikintu ikibi ngo agikuzeho ukuboko, natabishobora fa bilisani, ajya gerageza kuvuga byibura iki kintu ni kibi,
iyi myitwarire ntabwo ihwitse, ntabwo ari byiza. Fa in lam yastati, nadashobora kuba yakuzaho ikibi ukuboko kwe, ntanashobore kuba yakuzaho ikibi ururimi rwe, kubera ko imani ye ari uko imeze. Intumwa y'Imana yavuze iti ajya babarira mu mutima we, nungo niwe ufite imani yo hasi, adhaful iman. Ni ukuvuga ko abantu ntibakajyeho ngo bihandagaze, mu by'ukuri hariho iman zo hasi, hariho na iman zo hejuru, hariho n'abantu baratandukanye mu myizerere yabo. No kubera ibikorwa abantu bakora bitunganye, nicyo gituma imani zigenda zizamuka. No kubera ukuntu abantu bagomera Imana, nta gushidikanya imani zabo ziba ziri hasi, imani zabo ziragabanyuka, ukwemera kwabo kuragabanyuka, dushingiye kuri izi mvugo zose twamaze kuvuga, zaba ari zo muri Qur'an cyangwa se sunna z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umar radhiallahu anhu yajyaga abwira abasanyanyendo bandi akabwira ati halummu nazdadu imanan fayadhkuruna Allah azza wa jalla. Yarababwiraga ati muze twiyongere ukwemera. Ati ubwo ngubwo bakicara bagakora dhikri, bagasingiza Allah subhanahu wa ta'ala, bagakora n'ibindi bagomba gukora mu rwego rwo gusingiza Imana subhanahu wa ta'ala. Nuvuga kwicara abantu hamwe barimo kuvuga Imana, barimo kwigishanya Imana, barimo gukora dhikri, ibi byose ni ibintu bituma umuntu yiyongera imani. Igihe cyari cyo cyose rero umuntu wari wese azajya akora ashaka kuzamura imani ye, nta kindi ni ugukora ibikorwa bitunganye, ibikorwa bimwegereza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hanyuma igihe cyari cyo cyose umuntu azibagirwa, umutima wakawutwikiriza ikibi, hanyuma ntiyoroherwe no gukora ibyiza, ahubwo ugasanga aho asangwa cyangwa haboneka ni mu bibi gusa, uyu nguyu nanone nta gushidikanya imani ye izaporomoka cyane, izanagabanyuka cyane. Mu mpamvu rero umuntu ashobora kwibaza zizamura imani nizi zikurikira. Impamvu ya mbere cyangwa se ikintu cya mbere kizamura imani y'umuntu ni uko ufite ubumenyi no gushakisha ubumenyi, kuko iyo wamaze kumenya nta gushidikanya imani yawe irazamuka, kuko ubusobanukiwe n'idini yawe irazamuka kubera ko usobanukiwe. N'ubwo bumenyi buvugwa hano ni ubumenyi bw'umuntu agomba kugira kuri Allah subhanahu wa ta'ala, no ku mazina ya Allah, n'ibisingizo bya Allah, n'ibikorwa bya Allah, ukawisobanukiwe neza. Kuko iyo usobanukiwe Allah, ugasobanukirwa amazina ye, ugasobanukirwa ibisingizo bye, ugasobanukirwa ibikorwa bye, ukareba ibikorwa Allah subhanahu wa ta'ala yaremye mu buryo buhebuje, mu buryo kandi buhanitse, ibyo byose nta handi bikuganisha uretse kwemera ko mu by'ukuri uretse kuzamuka kwa imani yawe. Nanone n'ubundi bumenyi ni ubumenyi ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubumenyi nanone ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam nibyo yazanye. Nuvuga ko iyo ufite ubumenyi ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam bikuzamura imani, kuko ubusobanukiwe neza uwo dukesha kumenya iyi dini, uwo dukesha gusobanukirwa uburyo tugandukira Allah muri iyi dini, nawe ni intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nk'urugero, umuntu ashobora kuba azi nta kintu azi ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uretse kuba azi ko intumwa Muhammad ari intumwa y'Imana kuri ku bisi bose, abantu n'amajini, akaba ari uko abizi. Cyangwa se yanarenzaho gato akaba azi ko intumwa y'Imana yavukiye Maka, intumwa y'Imana ipfira Madina, ariko wamubaza mu by'ukuri nk'imico runaka y'intumwa y'Imana ugasanga ntayazi, ibwiriza butumwa ry'intumwa y'Imana ugasanga ntaryazi, jihad y'intumwa y'Imana ugasanga ntayazi, imyitwarire y'intumwa y'Imana ugasanga ntayazi. Uyu nguyu nawe imani ye irazamuka bijyanye n'ubumenyi afite ku ntumwa y'Imana, ariko ubumenyi bucye afite ku ntumwa y'Imana ntabwo bwamuha ububasha bwo kungana na wa wundi ufite ibisobanuro bihagije ku ntumwa y'Imana kuva ikivuka, uko yabayeho mu bwana bwayo, imaze kuba umwana w'umwangavu kugeza ubwo yabaye umusore, gushaka kwayo, ibwiriza butumwa ryayo, ibibazo n'ibizazane yahuye nabyo kubera kwamamaza idini y'Imana. Umuntu uzi ibyo ngibyo ntabwo wamunganisha n'umuntu uzi kuvuga ngo ndemera intumwa y'Imana Muhammad cyangwa se nzi intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam gusa. Nuvuga ko abantu bafite ubumenyi ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu by'ukuri baba bafite byinshi basobanukiwe, kandi
bituma bazamuka imani kubera ko bazi byinshi ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kimwe nuko baba bazi byinshi ku Mana subhanahu wa ta'ala no mu mazina yayo n'ibisingizo byayo n'ibikorwa byayo. Nanone ubumenyi bukenewe ni ubumenyi bwo kumenya igitabo cy'Imana n'ibikubiye mu gitabo cy'Imana Qur'an. Ahangaha niho tuvuga ko abantu bafite ilmu imani zabo ku gitabo cy'Imana abari imani zigenda zizamuka kubera ko bafite ibyo bazi. Niba umuntu ashobora kuba areba Qur'an gusa ariko akaba nta n'inyuguti n'imwe ashobora kumenya muri Qur'an, cyangwa se wenda akabasoma nk'isura zingahe muri Qur'an, ntabwo dushobora kumunganya n'umuntu usoma Qur'an yose. Byaniyongeraho ndetse kuba ayisoma nayisobanukiwe, icyo ni cyiza. Akamenya amategeko akubiye muri Qur'an, imigani iri muri Qur'an, impanuro ziri muri Qur'an, amabwiriza ya Allah subhanahu wa ta'ala ari muri Qur'an. Ibyo byose akaba bizi, imyitwarire, amategeko. Ntabwo ushobora kumunganya n'umuntu usoma gusa yisomera. Niyo mpamvu rero umuntu yafite ubumenyi kuri Allah subhanahu wa ta'ala no ku ntumwa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akagera n'ubumenyi ku gitabo cy'Imana n'ibigikubiyemo, iyi ni impamvu ya mbere ishobora gutuma imani yawe yazamuka. Ufite ilmu, kugira ubumenyi. Imana muri Qur'an yaravuze iti inma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Ati mu byukuri abatinya Imana byanyakuri n'abagaragu b'Imana b'impuguke babamenyi. Gutinya Imana ubwabyo no kugandukira Imana ubwabyo no gukora ibyo Imana ishaka ntabwo ushobora kubikora nkuko wowe ubitekereza, ahubwo ibyo ngibyo biterwa no kuba wowe uri impuguke. Kugira ngo ube impuguke nibyo byagufasha gutinya Imana byanyakuri. Nanone Allah subhanahu wa ta'ala akavuga ati hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Ese bashobora kureshya, bashobora kungana, abafite ubumenyi n'abadafite ubumenyi, abazi n'abatazi? Ibyo bintu ntabwo bishoboka. Niba Imana yaraguhaye ubumenyi, ubwo yagutandukanyije n'udafite ubumenyi. Nanone Allah subhanahu wa ta'ala muri suratu Mujadila akavuga ati yarfa Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala azamura inzego abemeye muri mwe n'aba bandi bahawe ubumenyi. Nuko ko abazamurwa inzego n'abafite imani, abazamurwa inzego n'abahawe ilmu. Nuvuga ko umuntu afite ilmu, kuba umuntu afite ubumenyi ni ikintu mu bintu bikomeye cyane bituma imani y'umuntu izamuka. Hanyuma icya kabiri gishobora gutuma imani y'umuntu izamuka ni ibikorwa byiza, ibikorwa bitunganye, ibikorwa by'amategeko n'ibikorwa by'amasengesho y'imigereka mu mategeko yose agiye atandukanye. Uhereye ku iswala, ukaza ku izaka, ukaza ku gisibo, ukaza kuri hijja, ukaza mu bikorwa byiza bitandukanye dutegekwa n'idini. Ibyo byose ni ibikorwa bituma iyo ubikoze nkuko twavuze tuti imani yongera kubera ukubaha Allah subhanahu wa ta'ala, kuko imani yawe iriyongera kubera ko uba wubashye Allah subhanahu wa ta'ala. Ibikorwa rero ni umuryango wa kabiri mu miryango ikomeye ushobora gutuma imani yawe izamuka. Ni nkuko nanone ibikorwa iyo bibaye bibi, cyane cyane umuntu akishora mu byaha no kugomera Allah subhanahu wa ta'ala, icyo gihe imani ye iragabanyuka, igaporomoka, ikagera ku gipimo cyo hasi kubera ko yishoye mu byaha no kugomera Allah subhanahu wa ta'ala. Kuri babandi rero bashaka kuzamura imani zabo, nta wundi muryango wo kuzamura imani, nta wundi muryango mwabona kugira ngo imani zanyu zijye mu bushorishori uretse gukora ibyo Allah subhanahu wa ta'ala yabategetse. Ndetse bikaba byiza mwongeyeho no gukora ibyo mwategetswe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mukora amasengesho y'imigereka kugira ngo mu by'ukuri mugire imani za nyakuri. Mu mpamvu ya gatatu ishoboza umuntu kukuba imani ye yazamuka, n'abantu gutekereza cyane kuri Allah ndetse no kuvuga Allah cyane. Ibi ngibi iyo bibaye ku muntu nta handi bimuganisha uretse kuzamuka kwa imani. Imana muri Qur'an yaravuze iti inna fi khalqi as-samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman
وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. mu by'ukuri ukuremwa kw'isi n'ijoro no kunyurana kw'amanywa n'ijoro ni ibimenyetso bikomeye cyane ku kubaho kwa Allah subhanahu wa ta'ala no mu kugaragaza icyubahiro cya Allah subhanahu wa ta'ala kuri ba bandi bafite ubwenge, ba bandi batekereza. Nubwo ko ibi bintu Imana yaremye byaba ari amajuru 7 tureba, byaba ari izi sinisi nazo ni 7 Imana uko yaziremye, ni ibintu bikomeye cyane. Yurebye nk'iri juru ridutwikiriye uko ringana, hanyuma ukareba nta nkingi rifashe kandi nta nahasadutse nduvuga uti dore ahangaha hari yashije kubera ko hubatswe nabi cyangwa se ameze nabi. Ibi bintu ni ibintu bigaragaza imbaraga zidasanzwe n'ubushobozi budasanzwe bw'ikirenga. Nta wundi ushobora gukora biri uretse Allah subhanahu wa ta'ala. Nta numwe. Babandi batajya bashaka guha Nyagasani subhanahu wa ta'ala agaciro ke n'icyubahiro cye kimugomba. Allah subhanahu wa ta'ala yaremye ibintu byinshi, no mu byaremye bikomeye cyane kandi atangaho urugero ni ibirere. Iki kirere kidutwikiriye kidafite aho cyasadutse cyangwa se cyamenetse kandi nta nkingi. Ese ababona ko nabo wenda hari imbaraga bafite cyangwa se babona ko wa mugani nk'uko babibona ibi bintu byarikoze, noneho bakoze ibimeze nkabyo bakabitwereka kugira ngo tumenye ko nabo bafite ububasha rwose rwo gukora ibihambaye nk'ibyo Nyagasani subhanahu wa ta'ala yaremye. Iyo urebye ikirere uko kimeze hanyuma ukareba isi, nta nubwo ari isi imwe. Twebwe bitubikesha intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibirere ni 7, amajuru ni 7 na ardi, isi nayo n'ubutaka ni 7. Hanyuma noneho ukibaza icyo tureba ni kimwe, yaba n'ubutaka ubwo tureba n'ubu ngubu, ariko dushingiye ku myizerere n'imvugo dukesha intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam twemera ko na ardi n'isi ari 7. Ibyo ni ibintu bikomeye cyane birenze ubwenge bwa muntu mu by'ukuri. Hanyuma ukaza ukareba ukuntu urunyurane rw'ijoro n'amanywa, bwakeye bwije, bwakeye bwije, bwakeye bwije, kandi nta gukererwa, nta gutinda. Iyo ni gahunda ya Allah subhanahu wa ta'ala. Izuba ryarashe ryarenze, ryarashe ryarenze. Ibyo ngibyo ubwabyo ni ibimenyetso bikomeye cyane bigaragarira abantu ko Allah subhanahu wa ta'ala ariho, kandi bigaragaza ko Allah subhanahu wa ta'ala afite imbaraga zirenze. Ariko cyane cyane abiha agaciro nibo abandi bafite ubwenge. Abafite ubwenge Imana yarabasobanuye, abashyira mu gaciro Imana yarabasobanuye. Imana yaravuze iti alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, niba abandi bibuka Allah, bavuga Allah mu buryo bwose baba barimo, baba bahagaze, baba bicaye, baba baryamiye imbavu zabo. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, barangiza hejuru yo kuba barimo kuvuga Allah banatekereza Allah, bagatekereza ku kuremwa kw'isi n'ijuru. Barangiza bakavuga bati Nyagasani Imana, ibi bintu, ibi biremwa bikomeye ntabwo biremye gutya gusa, ubutagatifu n'ubwawe uzaturinde umuriro w'iteka. No kuvuga ko rero mu by'ukuri imani ingi twicara tuvuga, ukwemera twicara tuvuga, nicyo kintu gikomeye umuntu w'umwemera Mana agomba kwicara yitwararitse, akirinda, acyubaka, ndetse anakora ibikorwa kugira ngo kizamuke. Imani z'abantu, ukwemera kw'abantu, ni ukuvuga ko uku kwemera cyangwa se imani y'umuntu ikeneye byinshi. Icyambere ni ukuyubaka unayizamura kugira ngo Allah subhanahu wa ta'ala akwishimire mu by'ukuri. Nuko kuyubaka nta kundi, ni ukuyubaka
bijyanye n'ubumenyi, bijyanye n'ibikorwa, bijyanye no gutekereza kuri Allah subhanahu wa ta'ala, imani yawe ukayubaka ku misingi itajegajega. Icyo ni ikintu cyangombwa. Icya kabiri, imani z'abantu bagomba kuzisegasira no kuzirinda icyo ari cyo cyose gishobora kuzikomeretsa no kuzikura ku murongo. Kuko niba mu byo twize mu masomo yose yahise dusesengura tunasobanura inkingi zo kwemera, tunagaragaza ukwemera icyo ari cyo, hanyuma tukaza tukareba ukuntu ukwemera ukunguku ushobora kwiyongera cyangwa se kukanagabanyuka n'impamvu zibigenga ibyo byose, ni ngombwa ko abantu nanone bakora nyuma yuko bagira uko kwemera kwabo, kugira ngo hatazaboneka ikintu icyo ari cyo cyose cyatokoza ukwemera kwabo cyangwa se kikaguhungabanya. N'ibitokoza ukwemera ni byinshi, ibitokoza ukwemera ni byinshi, tuzabiganiraho mu isomo ryacu ry'ubutaha. Harimo ibangikanya, mu bitokoza ukwemera kw'abantu harimo ibangikanya, kubangikanya Allah, harimo ubuhakanyi, guhakana Allah, harimo uburyarya byo twita ubunafiki, harimo gukora amahugu y'uburyo bwose, harimo kuva kuri gahunda yo kubaha Allah, umuntu akumva ko yabaho nk'uko abyishakiye, kugenda kuri gahunda ya Allah ntabwo bimuranga. Hanyuma hakazamo n'umuntu rimwe na rimwe hari abo birengana akava ku murongo w'Islamu. Nyagasana azaturinde kutaba muri abo ngabo. Ibyo byose ni ibintu byonona iyi myizerere, kandi iyo wari ufite imyizerere, mu myizerere yawe hakajyamo kimwe muri ibi ngibi, ni ukuvuga ko ubwo kaba kakubayeho. Niyo mpamvu dushaka kuzarambura ikiganiro tukareba ibi ngibi bishobora gusenya imyizerere y'abantu. Ntabwo ari ibyo ahubwo gusa, ahubwo hariho n'ibindi tuzabona nyuma y'ibi nanone by'imyumvire itariyo irimo kugenda ijya mu bantu cyangwa se mu bayisilamu, igaragaza indi myizerere idashingiye ku gitabo cy'Imana, idashingiye no ku migenzo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abantu bamwe bisanga baguyemo buhumyi, kandi mu by'ukuri utarebye neza ishobora no kukujyana mu buhakanyi. Ubwo abantu bahunga, twasabye Nyagasani subhanahu wa ta'ala tukisanga turabemera, tukisanga turabayisilamu, ariko kubera imyizerere idahwitse cyangwa se n'ibisobanuro bidahwitse, abantu bakazana indi myumvire ishobora konona imyizerere y'abantu. Ibyo nanone nyuma yuko rero twiga isomo ryacu rirerire mu myizerere muri imani, ni ngombwa ko tuzabaterera imbago tubereka ibi bintu bishobora kuba byakonona imani z'abantu, ndetse n'imyumvire itangiye kugenda yinjira hagati mu bayisilamu igaragaza ko ari imyumvire ya Kiislamu, nyamara iyo usesenguye ugasanga mu by'ukuri atari imyumvire ya Kiislamu. Bityo kugira ngo abantu bakomeze bubake imani yabo ku musingi nyawo, ku musingi ushingiye ku gitabo cy'Imana n'amahame remezo twasigiwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibi rero nibyo tuzaganira mu masomo yacu, nizera ko Nyagasani azakomeza kuturinda no kudufasha kugeza kuri icyo gihe no kugeza kuri iryo somo, kugira ngo nyuma ya byinshi twunguranyeho ibitekerezo, nyuma y'amasomo menshi twabonye ku kibazo kirebana no kwemera, tuzaganire ibi ngibi bishobora kutwononera imyizerere yacu cyangwa se kudukura ku nzira y'imyizerere nyayo ya Kiislamu. Nizera kuzaba ndi kumwe namwe muri icyo kiganiro. Nahangaha nsubiki ikiganiro cyanjye cyo kuri uyu munsi. Amahoro n'umugisha n'ibisakare ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naho ubutaha mwari kumwe n'umuvandimwe Gahutu Abdul Karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.